Murabonez, nitwa Emmanuel Mutijima muri Ganshuro Mangoste, mvuka mu muryango w'abantu icyenda n'abandi wa karindwi, nize ubukungu n'abandi mu kwiga digital cinematography. Nkunda umuco nyarwanda, indirimbo z'ubwoko bwose, nkunda Imana n'abantu. Nize ibintu bitandukanye ariko natojwe ibintu bibiri gusa, urukundo n'umuco. Uyu munsi njyewe n'urubavu rwanjye ruzihiza imyaka ibiri y'isezerano imbere y'amategeko. Inzira y'urukundo ni ndende ndetse kandi n'amaherezo yazo ni myinshi. Twebwe twahisemo kurukomeza no kubaka umuryango. Contente, namukundiye ibintu byinshi, gusa ndavugamo bitatu byatumye ambera urubavu namuhitamo. Abakobwa bose narebesheje amaso yanjye. Contente arumva aranavuga, Contente ariga akanigisha, Contente arakundwa akanakunda. Namwigiyeho ubutwari n'ubutabazi n'impuhwe. Ndamwifuriza guhirwa mu mirimo ye no kubona imbuto z'imirimo ye. Imana yivange mu bye, kuko ahari umwijima hazamurikirwa. Ndamukunda kandi burundu. Imana yanjye ibe Imana ye, Imana ye ibe Imana yanjye. Munyemerere mbakumbuze uwo munsi mwireberamo mu mafoto yawo. Imana ibampere imigisha, muhinge mweze, musarure, muhage kandi musigaze. Murakoze.